yajya kuba mwarahuye nta myaka kugira yajya kumukorera iki cyakorasha akoshora abantu bagira amahirwe bitubwire neza ibaze yabagaye ramfashe imyaka nka 14 kabone niyo yajya kuba ari waramuhaye umva nubwo naba naramuhaye mbishaka uzino uri kumukorera yewe yagase ni wi nari niba utarabona umuntu utarongera gutera akabari noneho mfite nk'amatsiko ngo ngwiki mise nikanga rero kala uki umwana ukiri kumukoza akoza mwatapipe dekadyane ubuse amezi yose ashize uko nzi ko byasubira nyungu bimeze neza ubu nta muntu wiyaranja koko oya fitiye shukuri oya video gatirimo Tony, vujisho, kuni nakoje kubagera uvugira ubu. Ngasa niwe. Niba hari ukuntu uje ucinyuma ya Kaboss ugatakiza. Usu, tekangi ubu wari kureka ukuntu umwana ari kwiriza ngo sinzi ngo mama tambuke. Ariko je mutsina abatanga. Buri hari abantu batinya umuntu ufite ibibazo. Ayo tikiriza ngo usu nge uno mukobwa nta muntu n'umwe afite. Ngo afite abana yarabyaye ubugira. Akana za kangireka. Ajya kugamya. Ubu mwana ubu ntibazavuga aho nyine muri bacye batwita abafieme ubu koko uyu mama ntabwo azangire ko uyu mwana si bo bazangira bambuye bya usuko nge umuntu ashaka no kuza amucira imyeyo aha ni nkibyo nyine nagiraga nyine nkibyo urumva ukabona muri kubyigisha nk'abaganga cyangwa abadoktori kandi Yes, this is Rwanda Paparaz TV. Ikiganiro ni lifestyle ndabasuhuje bahaye ikaze kuri Rwanda Paparaz TV. Ni Vidi Frank, shobora no kunyita Boni Lucky uko waba ubyifuza. Nguhaye ikaze wewe udukurikirana gatanu kuri gatanu, ukaba uri hano mu gihugu utagicikwa n'ibiganiro byacu. Uyu munsi rero nanone ni umunsi mwiza udasanzwe nongeye kugirirwa ubuntu bwo kubana n'umutumirwa turi kumweza kubabwira mu kanya mbere yuko mubabwira reka mbanze suhuze inshuti zacu z'aba diaspora mubahanze mwese mubahanze y'u Rwanda uri hanze y'u Rwanda wese buryo abayitwa umudiaspora suhuje Merani ndetse n'umutware we suhuje Tamia muri Canada suhuje Angelique muri Amerika Nsuhuje Charlie si muri Kuwait ndetse na Dubai hariyo Shamimu hariyo Nema na Katari hari abandi benshi nabo badukurikirana gatanu kuri gatanu mbaha ikaze rero kuri Rwanda Paparaz TV twibanire mu kiganiro cyiza tugiye kuba turi kumwe n'umutumirwa wacu w'uyu munsi nta wundi ni Tony wa Tony Tony muramwibutse muramwibuka ndibaza mu muzi cyane no mustar wavuga ko ari umustari cyane kuri social media mu mafilme yaba atibeshye muramuzi cyane mu biganiro bitandukanye ndetse mumuzi kuri Kaboss mumuzi mu butumwa bugufi mumuzi muri zindi filime zaba comedy nibindi biganiro niwe tugiye kuba turi kumwe na uyu munsi nyuma y'igihe kinini tudaherukanye yari barutse afite mu bebe witwa James n'uyu munsi namutumiye kuri Zebra Hotel yatangiye kugenda ubu mwana ngo arakambakamba niwe makuru mfite byose araza kubitubwira noneho reka tubane nawe Tony amakuru yawe amakuru ni meza urakomeye yego ndakomeye ntabwo wari udukumbuye Tony cyatari wari udukumbuye nemba kumbuye pe bisi yari ibaye myinshi umeze ute rero umva ndashima Imana urakomeye swagazira kwishe umubyibuho Ewa nkaba mama nyine uko tumera oya birakabije kuri swaga ewa na kuva hasi ku kirenge inkweto y'umukara ipantaro nziza ya bresiel kapira keza k'umukara na swaga y'umusatsi ku mutwe ntago ujya wiburira rwose Tony umeze ute rero
umvano kwende shima. Je musa meze gute. Jensi araho yarakuze asigaye akambakamba umva turarya. Mimake ewa ni ibintu ni neza. Ni wane. Ya yarakuze pe. Yarakuze. Aha. Ngatubwira makuru yandi rero toneho tujye mu kiganiro. Ya makuru nyine narimba kumbuye ya nanjye umva twe tumaze iminsi kabisa. Hari n'abashuti banye Nkumbuye bo mu butumwa bugufi. Ya tumaze igihe. Sije ko naje hano sinababonye bose mensi ko arabo turi bukubitana ariko na numwe nabonye. Nta numwe wabonye. Ya ariko nyine nakundi ngo tuzabona rutaha. Oya barahari barahari nuko hari noneho numwe ngira ngo udafite amakuri ye witwa Esther nawe ufite ubukwe ku itariki 30 azaba yahatwitse twakugiye mu murenge we turamushyigikira ndibaza yende niwe yende utarubizi ariko abandi barabizi urumva ko ubutumwa bugufi bwagiye bukora ibitangaza bwabyaye abana kuva navamo abana bakora mariage bajya gusezerana n'ibintu n'umunezero gusa ni uburyohe gusa ni Tony turimo turaganira Tony amakuru ya Kaboss rero Kaboss papa wa James ya Kaboss nyine araho ara murahebuka turavugana nyine kuri telefone bisanzwe nka papa w'umwana nyine araho ntabwo yongeye ko yakomeje gukomeruka mu biganiro rwagiraga gukatira avuga ati ntabwo uriya muntu namenye ko yambeshye nyuma yaje kongera arigarura oya nabo mbyo kwigarura niko akuni nyine kuri telefone abaza ngo umwana wameze ute ariko nyine ugasanga nanye nago ndi kumwitaho cyane nta mwanya mu nta mwanya mu ntaza no kumureba oya nambwe akenshi nege isumbwa ngo narimutse ubwo rero arambaza ngo ahantu nimukiye ni he ni he ubwo rero abashaka kumenya ngo ahantu ndi none agashaka kumenya ngo hari umutipe nyine wari guseriva mu kirori cya James rero abashaka kumenya ngo ese ngo umutipe aracyagaruka nyine ashaka kubaza ibibazo wa wundi yavugaga ngo yagiye gutakibeta kaje eskuru na mwana uri umutipe arabesha pe ngo ngamubona ari kuzanya ibintu ngo buri kanya ubusiko yari kumucaye ahari kuko numva ibintu bishoboka aherutse kumuhamagara ndi kumusaba ikiganiro ndabwira uzaze tugirire ikiganiro ati niba ushaka kongera kumbaza kanuni za Tony n'umwana we nge ntabwo ndi tayari yo kuba nyagira icyo mbivuga hati video uri inshuti yanjye uri umuntu twabanye uri umubosi mwiza twarabanye ariko sinshaka gusubira muri kanuni za Tony ariko amubaza se umwana ujya kumusura ati njya kumusura ariko avuga ati njya kumusura ariko ntabwo numva nshaka kuganira kuri Tony kugira ibyo twakongera kuvuga kuri ibyo yimereye ariko ibyo ni ibintu byo nyine aba yumva ntabwo ankeneye nta kintu ashaka kubivugaho nyine kuba tuziranye waba yumva nyine ngo byararangiye twabyaranye umwana byararangiye kandi burya abantu babyaranye bafite ibintu byinshi bibahuza ariko wakigira bize kandi umuntu abonye ko nyine ataboneka ari bize nawe uramwihorera ukajya musaba none se ubu hari urebye iki kiganiro akaba ataraguherutse ariko kuvuga ati se ubu ngubu umwana murera wenyine bigakunda arabishobora ubyifata mu gute uri kureba hano ndamurira nje nyine kuko nose wabigenza gute burya ngo niba ngakajwe ngakaje ngo karemerwa niko abanyarwanda bajya bavuga no ubwo rero ntago nakirirwa mbitekerezaho se ngo cyangwa ngo nsare ibintu byo gusara byararangiye na bintu by'induru mwishize mu mutuzo ugomba gutuza kugira ubyibuhe ari n'umuntu yese umwaka Tony nuko meza kurakara uzabura amashereka kandi urabizi James niwe byose byanjye niwe mutima wanjye niyo nshuti yanjye muri make ni buri kimwe cyanjye cyose ugomba kumwita urumva rero amashereka yabuze cyabari ibibazo ariko muri ntabwo ajya rwara ku buryo uba wumva ko wagera ahantu wumva unaniwe kuba wamwitaho ubusa amafaranga yakura he oya nyine urumva abana byo bararwara bararwara evidi bararwara mano na ninjoro umva ukumva umwana umuriro urazamutse ukibaza urabyoza tayari kwa muganga ariko nyine icyo gihe njyewe ndi umubyeyi ugomba gufata inshingano naraziyemeje sibyo ugomba kumenya ngo umwana yarwaye nkamenya ngo umwana yariye nkamenya ngo umwana yize
nicyo kitwa umubyeyi uko byagenda kose ubwo rero risk najya mu yose ko yabingana kose ntabwo nshobora kugira ubwoba nyine ngo mpangayike oya ndahari kuko mpari ku bwa James mwabyumvise ni Tony turimo turaganira nakiri uyu munsi nyuma y'iminsi myinshi tutamubona imbere ya kamera zacu ariko suko twari kwaramwanga ahubwo ni kwa kundi umuntu aba yarabayemo bizu kuntu rimwe na rimwe bikagenda nawe ntaboneke cyangwa se nawe akabafite umwanya mukeya wo kwita kuri bebe n'ibindi hanyuma aho utangiriye rero kuva mu rugo uburi gukora iki Duki turimo iki watangiye gukora ufite butiki ucuruza muri karitsiye kugira ngo abadukurikirana bumve niba hari akantu kaguha ku mafaranga makeya waba nyine biragoye biragoye pe kuko niyo bigeze ku kintu kitwa amafaranga ibindi ifaranga ryabaye idolari gusa muri make hari ukuntu abantu bavuga ngo nuko wo kubganya gasani ariko iyo ubwiye umuntu ngo ngemba yo kubganya gasani ntago babyumvise ese umuntu aba wo kubganya gasani gute cyangwa bigera ninjoro akajya gupfumuna inzu z'abandi cyangwa arara gisimenti gisimenti nawe gisimenti gihumva nyine ariko buryo umuntu n'ukuri kw'Imana aba wo kubw'Imana pe mu byumve urumva nk'inshuti ya abavandimwe se nyine ni babandi babashuti bawe nyine b'ingenzi babakuriye nda mwagiye mumenyanira muri hari n'umuntu w'umushuti wanjye yiyemeje kuzajya ampa bibiri bya buri munsi ya urumva bibiri bya buri munsi cyangwa bya kunanywa ngo byaza nk'umusaruro yego menshi pe uwo kandi ni umuntu wamenyeye kuri social media umva n'umushuti wanjye nyine wumve ngo yego urumva ibyo bibiri bya buri munsi ni ukuri ni menshi pe kandi arabizirikana umva arabizirikana ntago namurwandikira aba mu Rwanda icyo nzi ko abantu baba mu Rwanda babarira baba nta kintu baba batanga oya burya no mu Rwanda nuko abantu tuba tuvuga nyine ngo ni aba diaspora ngo niki ariko ni uwo mu Rwanda pe ni ukuri n'ubi wacu ni umuntu wahi wacu ariko ari civiliza agomba kuba yarabayeho hanze nyine urumva ni wa muntu ahubwo ubuzi agaciro k'ubuzima evidi burya umuntu azi ubuzima byanga byakunda agira ikintu kimufata nyine mu mutwe kandi akazirikana urumva ko aranzirikana aho yemera kuma cyakiri cya buri munsi urumva nanjye nago cyakiri cya mu munsi ngomba kukirya cyose oya mba gukora igihumbi iki ni igihumbi nkagishyira hehe mu gasanduku muri cya kibindi kugira ngo ukwezi ni gushira mbashe kugira yo mfata ego andi nibikire kugira Jabiru narwara mbashe kumenyana kwa muganga nyine buri kintu cyose nuko mbayo mu buzima bwanjye bwa buri munsi uwo muntu ni umugore cyangwa umugabo uwo muntu ni umumama hari abamama beza bagira umutima ufasha so guys ntimunyumve nabi iyo mvuze nti abo bantu baba mu Rwanda la majorité jyewe abantu mbona bakunda kwitanga mu bikorwa byo gufasha abantu byo gufasha umuntu ababaye badukurikirana mu biganiro byacu bya buri munsi nkunda jyewe cyane nkunda kubona ari aba diaspora abantu baba hanze y'igihugu nibo bakunda kwitanga mu bintu byinshi niyo mpamvu nakomeje kumubaza kugira ngo mbyumve n'ubu ahubwo mbwiye ko ari umuntu uba mu gihugu numva ndikanze ahubwo Imana ikomeze mu blessing imwongerere byinshi abone ibyo atanga niko bimeze gufasha gufatikanya ni byiza nka kuri nkuko nguko urumva ntari kumwe n'umugabo ntabwo ari kumwe na se w'umwana kandi urabona ko ari umukobwa wari ufite potential ashobora kwishakishiriza n'ubu ngubu urumva aragerageza aracyashaka akazi ubu yaratangiye ariko iyo jyewe numvise ko ari umuntu uri hano mu gihugu wamufashije numva ari ibintu byiza cyane bikwiye no kubaho so guys ni Tony turimo turaganira turacyafite byinshi byo kuvugana nawe mfite ibyo ndi bumubaze nawe uguma aho ngaho dukomeze twibanire muri kino kiganiro nizere ko wakanze subscribe hanyuma dukomeze tubane mu kiganiro Tony ugize gutya ubonye umuntu usanzwe ugufasha babandi babaga hanze bajyaga bakuvugisha
abajyaga bakuvugisha ba diaspora bagukundaga muri bya biganiro aho wari ubabariye utwite wageze gute bo muraherukanye umva nabo barahaba pe video aga mwisi hari abantu bafite umutima kuko umuntu arareba akabona afite akazi sibyo afite buri kimwe cyose yifuza muri make ikintu akeneye nukumva ari amashimwe mu kanwa ke ashyira ku Uwiteka kandi ayo mashimwe akumva ko agomba kugendana n'ibikorwa ego akavuga ati reka ndebe abantu bakeneye ibyo kurya bya buri munsi reka ndebe abantu nyine bahangayitse abababaye reka ndebe abantu barwaye nyine gusabana Imana igiba umugisha hari ukuntu umuntu abivuga bakumva ko ngo nibyo agatwiko ngo nibyo gukubeshya ngo ariko murabizi pe ntago ari ibintu barahari abantu babikora abo rero bose nabashuti banjye pe ndibuka ari umushuti wanjye disi wageze kunzirikana ejo ndumwaka urangiye n'ukuri umwaka urangiye arati toni akuzi mu bicyo akuzi mu bicyo nyine nawanzi gutyo kuri social media nyine gutyo nyine n'umushuti wanjye cyane nyine urumva baranzirikana pe kuba ubyutse mu gitondo ntago wagiye ku kazi sibyo yego Ari umuvuga ati semana none uyu mwana ararya iki nyine wahangayitse uvuga ati uyu munsi buracya umunsi uragenda gupfa ariko ukabyuka ugasanga kuri telefoni momo hari ikintu kiriho umusabira imigisha ukavuga ati ariko mana burya disi uzi ko umuntu atabyara ngo umwana buri cyo kurya cyangwa abura amata burya ntabwo bishoboka imana ifite inzira nyinshi yacishamo kugira ngo umva n'uwakwangaga aravuga ati ariko nubwo nanga toni ariko disi uri umwana afite akabebe ka james uwakagurira amata uwakagurira pampa ya nuko nyine inshuti umva Je kuba tajya bandeme. Je nibaza abantu kuki je. Impamvu wowe ufite akazi. Harika baba bibona. Ntabwo mba nabakoreye umuti. Ese nje ko mbazanira abantu bakabasetse tugakubita blague. Uba babura namazi. Eh biba urabona na bacteria na muntu uje muremera ariko ugasanga yasenye nk'umuntu kuri nyine kuri YouTube nyine ugasanga ikiganiro bakamufasha no kuri hafi maximum nabizi nyine ntago wowe kuko wowe umeze neza ufite akazi baba babizi rero wa muntu ufite ubumuga wa muntu ufite ikibazo wa muntu bakamwita ariko najya hari umuntu wigeze kundemera witwa Charles ubwo warakwemera nyine baba gukunda pe batitaye ngo ufite akazi ubwo baba bigeze kundemera barambwira reka tugutuze kutanywa byeri mureka tugure fanta atuba wadutwikiye bibaho pe kandi abantu ariko no muri Kigali hari uwandemeye ibihumbi bibiri cyaro mpaye igihumbi disi ariko cyaranshimishije n'ukuri burya abasenkisa ab'igihumbi nubwo waba ufite amafaranga menshi ariko ukabona senkisa ziriyongere ziza kuri kamomo kawe nyine aragushimisha kandi utari unayabuze bibaho kandi mu rwanda nabo barafasha pe barahari ngayo nguko ni toni turimo twiganirira mu bihe byinshi mu buzima bwinshi yaciyemo nagiye mbakurikiramba tuba turi kumwe nawe afite amarira menshi ubu yaracecetse ntakiri kurira aratuje duherukana rero utarabona umuntu utarongera gutera akabariro noneho mfite nk'amatsiko ngo ngwiki mise nikanga rero karahuke umwana ukiri kumukoza akoza atazagira azakora amahano ubu toni ubu bwiza wasubiye kongera kubijitonore ubu koko nta muntu ngubu cyangwa Kaboss yarakwa uziko uyubyaye niba ubu ufite ubwoba nyine bwahuvuye uziko ari yoga shawapi pe reka jyane ubuse amezi yose ashize ko nziko byasubiranye ubungubu bimeze neza ubu nta muntu wiyaranja koko Oya fitiye shukuri. Oya video gatirimo.
Tony, vugirije kuri nakoze kubagera uvugirije. Ya gasani we. Niba hari ukuntu uje cinyuma ya Kaboss ugatakiza. Uso ikambwi ubu wuri kureka ukuntu umwana ari kwiriza ngo sinzi ngo mama tambo. Ariko iyo kanagatu iyo gahaje karasinze. Nyine karasinze ariko cyo giye ubugomeza umureba yo akatari kasinze. Nyine nakintu kindi uri gutekereza none nta muntu buraho hafi wenda murasagira ngo bashe kugera nyine ibyimvira umwiyumvemo ntawe. Cyetse umufite wenda aho byaba ariko utamufite unanubwo bitekereza ubuze none ubu nta muri bano bantu bagukundaga ubu nawe ugutereta bazi ateganya ati yende uko byagenda gutya bye musura batari buriya hari abantu batinya umuntu ufite ibibazo ajyotekereza ngusungiye uno mukobwa nta muntu numwe afite ngo afite abana yarabyaye ubukeya atakana zakangireka ajya kugamira ubu mwana ubu ntibazavuga nyine muri bacye batwita abafieme ubu koko uyu mama ntabwo azangireka uyu mwana si bazangiye bambura ngende ukundana nakwikundira buryo umufieme rewe ufite yakana niko rero nyine abantu bakumva nyine kumva umva nta nusha kumwe ngo tuni nkumva ngo ndagukunda kuko nabimbiye ibibazo Mukanya ndibuze kumubwira ko mfite ikibazo cya pampa kandi byo ntago abikeneye niyo mpamvu naba mbeshye pe nta muntu ugenyoberaho nyine ambwira ibyo ngibyo ngara ndasize impamvu kera wenda ntarabyara ariko ubu nabyaye cyakora wenda hari igihe wenda nk'imana izazana nk'umuntu ngo ba akaza nyine wakafata izo risike zose akaza ngati akumva kuba toni yamubwira umwana nyine arega burya vita umuntu wese ubukunda hera ku mwana nubundi aho se nundi bataye bafite gahunda kuko atinyagura pampa nubundi ntago yarankunda ariko burya umuntu ugukunda umva abayumva risike zawe zose yazifata umva nyine ibintu byawe byose bibabaje ibiki byose yabifata aho ati afite umwana umva ahubwo niho ndi buhere ikabwo muhamagare mfite mwohereza ya papa ikabasi muhamagare mwohereza ya mata urumva nanjye nibwo nzabibona ariko umuntu yagutinya ufite akana kamwe ukaba hakaba ko mbona hari ukunda n'ufite bane nyine burya ukabona rwose waravuze ati ndi ewana kabisa ugasanga n'igihe birangira ahubwo nanamutwaye cyangwa se bakigumanira gutyo ariko nta kibazo ngo afite ku buryo nababona bakayivuga ngo papa warunaka kandi ari umutipe waje gutyo yikubwiye umukobwa nta n'ibintu birenze nyine hari igihe buri igihe kiba inkono burya ngo ihira igihe buriya ni ibintu biba bitaraza ni Tony mwamwumvise Tony abashuti bawe mwajyaga mugenda na babandi bari abakinganye muraherukanye babandi b'inshuti zawe ntabwo muherukanye waherukana se gato turi kumwe mbega guhura mukaganira kubera nta makuru yabo mperutse kwa oya turavugana ahubwo nyine kubera abantu baba bagenda bimuka bimuka akenshi yagiye mu burano no nkanjye mfite inshingano cyane mfite kuguma mu rugo cyane gusanga natashye kare nyine kubera kwita ku mwana urabizi ko abantu nk'abo hari igihe abantu batwitaza bakabona ngo turi bize ibintu nk'ibyo ariko muhamuvugana nyine bisanzwe nagiye mbona zindi niba ari iza nyuma warabyaye niba ari iza mbere ntabwo mbize hari amavideo nabonye ubu urimo ku buriri urimo wigisha abantu ukuntu bagomba gufata abagabo babo noneho ngo bakabitaho bakagira gute ibindi kuvuga ari n'abandi bantu buriya bakubonye ndabizi abantu bahora kuri social media ntakibacika ziriya video nizo hambere cyangwa nizo ubu ngubu waramaze hambere nizo hambere umva umuntu yashakaga uza amafaranga wasaba amafaranga hasi rero amafaranga umuntu arayashaka uko bigenda kose fo kuba uzi ko ku kazi uri muri gukuramo amafaranga umvura gatumika pe bikagenda neza ariko rimwe na rimwe hakabamo n'ibyo mubangira ngo muvuga mutanabyo munabeshye kuya hakabamo nk'ibyo muba muri kugenda muri mu kwatinga kuri ya mu nyina kenshi arya bari nka karore baguhaye kagakubitana kibazo birangiye kandi we nta n'ubumenyi bugafite wari ukubeshe oya hari n'ijya bari n'ibya usko nje umuntu ashaka no kuza amucira imyeyo aha ni nk'ibyo nyine nagiraga nyine nk'ibyo urumva ukabona muri kubyigisha nk'abaganga cyangwa abadoktori kandi
mukabyigisha neza nk'abantu abaribyo rimwe jewe haruwonzi nahamagaye mu kiganiro ndamubaza ibi bintu buri ko uravuga urabizi arambira ati jewe nangiretse ko ari ibintu kandi kwa actinga nta nubwo nange mbambize ariko noneho uravuze ati jewe burya rimye yo nange mbambize burya mbega ubifiteho nosi ego barabyizi bizi ubizi neza aha ko kantu nako karaga close mu byo nagombaga kukubaza narinzi kari byejo bundi nyuma yaho mariye kubyara ariko numvise kari bya ari byakera kwa kuri nyina abantu babika ama video bakazapodinga igiye bashake yego estarera afite ubukwe vuba hanga afite ubukwe ubwo buko zabubonekamo ubwo buko zabubonekamo mu kubutaha tukamushakira n'impano yarabivuze ati rwose abantu bo muri groupe mugomba kumushakira impano mukaza nange yarabizirikaye yarabivuze rwose hari agakuru rero kandi kari gutrading tutaza gusoza ikiganiro tutakavuzeho umuntu witwa Ndimbat wumvise ibyo de kambabwe biramisho leta yari hagurikije usiko no numuntu numugabo ashobora kuba ari yasinze sibyo no akabona umwana nyine kwa kunarimo yitambuke akambwa ngo apana umwana akabona icyuki nyine umukobwa no meze neza kamuhamagara umva yasinze agatumva ubu noneho nyine ntagashaka kuvugisha takubaje ngo katurebe kuyiranga muntu yawe no yarebye ari imyaka 13 yewe ribu karibu toka nyine inzoga zita zimushiramo ribu abakobwa bato ya leta yabihagurukiye wongere wumve ngo ngari bazi icyandimbat yakoze iriya myaka sibyo ndebe igihe kiri kumugarukira ni ukuvuga ngo icya gufata ku ngufu cyangwa gusambanya abana batoya ntabwo gisanzwe ntikinasaza ntabwo umva nubwo waba warabikoze byari kiraza ubwo rero Ndimbat nyine ni nawe Ndimbat wabibonye wabibonye ni kura kuko noneho hari amafaranga bamwatse iyaba ari waba munyuze n'abayaratanze mbere sibyo abayaratanze mbere ariko bakumva nabi gute reka tujye tuvugisha ni abayaratanze mbere ya amafaranga niba ari arabyanga ariko ubu ngubu bamuhaye iminsi 30 hano zi gufungwa uzi nubwo waba ufite amafaranga nubwo waba ufite umukire nubwo waba uri umuntu nyine urenze nubwo waba umeze uti byanga byakunda amwe bagufungiye ni ukuri pe ubura amahoro kandi ikindi kintu yanana nabwira n'abantu badukurikiye muri gereza iyo wageze muri gereza amageragere ntabwo iminsi 30 ari yuko reka nyine nibyo ndi kukubwira ibyo nibyo bintu bari barimo biyambagara abantu murimo kuvuga ntabwo mubizi neza bishoboka ko biranarenga ikaba n'iminsi 60 cyangwa n'iminsi 30 amezi abiri atatakaza ibyo ni ibintu bijya bibaho cyane jyewe ibyo narabibonye ejo narabibonye mu nananiwe kujyayo mu miburanishirize ariko jye naranabibonaga bayidawe narabibonaga ko ari 30 jours bagomba kumuha kuko ni gakeya cyane iyo bakiri iyo abacamanza bakiri kugenza ibyaha byabo bari gukurikirana icyaha cy'umuntu ni gake bakurekura kandi ni gakeya bashobora kurekura reka nkubaze akantu nka buriya nk'amarira Kaboss yakurijije yajya kuba mwarahuye nta myaka yajya kumukorera iki cyakorasha akoshora abantu bagira amahirwe bitubwire neza ibaze yabaga yaramfashe imyaka nka 14 kabone niyo wajyaga kuba wari waramuhaye umva nubwo naba naramuhaye mbishaka uzi niwe kumukorera yewe nyagasani we niba nari kwita nifisha umva nari kumugezaho bakamukata nyine yararokotse ariga vidi birababaza uzi kugutera inda uri kwiga amashuri yawe kandi noneho mu myaka ya kera ho babashukishaga amandazi ngama n'amarifuti sibyo ngo n'amaji usinzi ngo bamujyane muri hoteli runaka ibyo byose ibintu bidafite ibintu by'amafuti ngo barabamugurira ngo amatelefoni ngo meza ariko nta
Nta kintu na kimwe kiruta ubuzima bwawe. Yeah, yishatse kugira ngo numva ari nka Kaboss muri kino cyagihe. Amarira yakurijije kimwe. Umva nari kumugezaho bya. Nyine yaragize amarwa yaratomboye. Biba yuko nyine. Wari ukugejeje imyaka. Eh, nari ngejeje imyaka. Ariko ya 14. Ubu ngubu nyine bari kuvuga ati Tony na Kaboss yamujyanye mu kino. Ni wemba muri guhita. Umva akush. Ako biduze umuntu kwicira ubuzima. None urumva nge byanabaye namwihaye nagize. Ako ibaza umwana muto ya sibyo ariko mu secondaire sibyo. Ejo iwabo bafite nibejo bigihugu bazaze ejo hazaza sibyo. Bafite n'urubyiruko rufite ibintu byinshi rugomba gukora mu iki gihugu sibyo. Papa we n'umuyobozi sibyo ari kumuteganyiriza ibintu byiza. Ako gasanga umwana ngo bamutumye ndasha. Ibaze. None ikintu cyoba umuryango wetu guca abantu bose bakakwanga ya umva ayinge bitavuga ati iranzu yo hanze niyo yawe nyine bakamwanga ubuzima bwo nibwo bivaho bari gusa mwana ise yahura ako kanya ayisapfa bidwa bino eh kuba kwabwa kubagore kuko twibuke mwibuke yuko twebwe abagore dufite umutima woroshye umutima wacu woroshye cyane rero ako kantu Ngo twatwumva ari nk'isi nyine. Uri wabona ahisi izika kwirundaho kandi ureba hari China, Burayi, hari America ari hehe. Yebe abihugu byose ukabona byakwirundiye wo wabuze nahantu uri busohoke. Uri busohoke. Kubera ibyo bintu nyine biba biteye ubwo. Uba wumva ibintu byakubanye birebire. Tatari. Aha. Ni Tony twari turimo tuganira na nari namuhamagaye abari abantu bari banyandikiye bambwira bati turashaka utubwire amakuru ya Tony uko nameze niyo mpamvu ntabwo nagombaga kumara igihe kinini ntamutumiye niyo mpamvu nongeye kumutumira kugira ngo mutuganire nawe rero namuzanye babandi mwari mumukumbuye mwamubonye kuri frishere aracanje neza nta kibazo babwiye amakuru ya bebe ukuntu angana byose mwabyumvise yabibabwiye yes reka yenda mbere yuko tujya ku musozo w'ikiganiro cyacu uze kujya hasi muri comment umutere yambo ndetse unamubwire ko ari umukumbuye noneho nanjye yenda anawari araza kurikirana ibiganiro araza kuba byose abireba Tony reka tujya ku musozo w'ikiganiro cyacu kugira ngo nanakureke wisangire umubebe umusange umunguba amata asigaye anywa umva ikintu icyo cyakwasha noneho zikumugabura biba biryoshye pe nyine byose turarya amata igikoma byose ariko ndamuremera amata uyu munsi ndamuremera umutwarire rwose akabebe ndanagakuze ngomba kumuremera ukamujyanira amata rwose hanyuma gira icyo ubwira rero abakunzi bawe batari baguherutse babwire ko wagarutse mu kibuga ubuje noneho ubuhari abakunzi bajye ndabakunda nyine ntimwabyumva nabo ndi mu nyanga ngenda bikundira ariko ubundi bakwangira iki ko nyine wenda ntago habura nyine abantu bababona ibyo ukora cyangwa se uteye buri abantu bafite ibintu bangira abantu nyine bitandukanye ariko nta kibazo bakabona uraswaga agashiha gahora kabiri ya kuko babona nyine baba bategereje ngo gutatagwa you know gute atagera hasi agukwaje tukabona urakomeza uhinda yego ko bakuna nyine kuvuga ngo wa mukongole ngwe bakwita umukongole ariko ndabakunda se kuki bakwita umukongole babikwita iki utarana soze sinzi nyine babona usa nabo ni wacu nyine ariko nta kibazo nyine abo mwese mwebwe mugomeze muzamuke mu nyange ntabwo bapanga abakunzi bajye noneho mbakunda kubi si byo mukora akazi kanyu kagende neza uwiteka nyine agomeze abahe imigisha abongere kandi mugire gutekereza cyane isi ndabona irimo ihindura utekereze cyane mwabyumvise ni Tony twari twicariye hano kuri Zebra ahantu heza cyane mu Kiyovu niho turi niho yari yaje mu kiganiro narakubwiye niba ushaka kuza muri Zebra you are welcome hanyuma bakwakire baguhe ibyiza byose bihaba
Na utuye Nyamata cyangwa se uri I Kigali ukaba wumva ushaka kusohokera handi hantu heza uzanyarukiye muri Holland Park ni muri Nyamata aho ngaho hagezweho cyane bakwakire baguhe ibyo wifuza muri weekend tuzahurire ni Vidi Frank nari nakiriye Tony yongeza ku musozo w'ikiganiro ushatse wananyikira Bon Lucky witeka abahezagire ikiganiro nakagaruka Imana ibaho umugisha Shalom.